kwibuka ku nshuro ya 14 abanyamurenge baguye mu gatumba urasa nkaho urangiye twagize amahirwe yo kuganira n'umukuru w'abanyamurenge bari mu Buholandi kuri ubwo turifuza kuba twamubaza byinshi bijyanye n'uko umuhango wagenze se wabonye umuhango wagenze gute murakoze ku kibazo cyiza mumbajije ndabona umuhango wagenze neza kugenda neza nuko umunsi twasezeranyeho guhura n'abantu kugira ngo twibuke wageze turaza twese turahahurira maze dusangira ibiganiro bitandukanye byari biteganyijwe kuri uyu munsi icyo rero nicyo mvuga ngo kuba icyo twasezeranye twese tubashije kuza tugahura ndavuga ku muhango wagenze neza cya kabiri ndashima ko uyu muco wo guhura tuva ibice bimwe nk'abanyamurenge tukaza kwibuka bacu ababyeyi bacu bene wacu barumuna bacu bashiki bacu bamasenge ni ikintu cyiza gituma umunyamurenge atagenda ngo yigendeho abe ntibindeba ndetse n'abana bahaye bakurira hano ko baratureberaho twibwira ko na nyuma yacu aba bana bazabikomeza kandi bazakomeza uyu muco mwiza wo guhura tukibuka ibigaragara ni uko uko imyaka igenda ishira ariko abantu ubwitabire bw'abantu bugenda buba bukeya icyo kinzu sinzi ko mwamukibona se niba gihari murateganya iki mwumva hakorwa iki n'iyo mesaje wuha abantu muri rusange ku bw'icyo kibazo urakoze icyo uvuze mu by'ukuri nicyo ahubwo twebwe ahubwo icyo ngishima hano twebwe mu Buholandi nuko tukinabikora kuko hari ibihugu bya hano mu Burayi birimo abanyamurenge ariko usanga rimwe na rimwe batabikora rero ngarutse kuri icyo kibazo ubajije cy'umubare w'abantu basa n'abagenda bagabanuka kwitabira impamvu ibitera sinyizi sinakubwira ngo ni iyi ariko muri bimwe nkeka wenda abantu dutuye mu buryo butandukanye igice wenda dutuyemo hari abandi bantu batugiriye epfo twite epfo waje mu Bubiligi haba rimwe na rimwe kure nkeka ko ari iyo mpamvu kuko tuba twabimenyesheje abantu umunsi tuba twawushizeho imbuga duhuriraho twese aho tugiye tuba twacishijeho ayo makuru kandi nibyo byatumye abandi bitabira nta invitation twohereza buri muntu ahubwo twohereza ku mbuga social media tugira rwa rubuga rwacu ubuntu abantu bakitabira impamvu rero zituma abantu batitabira sinazimenya ziri mu mutima wa buri muntu utitabiriye kuruta uko wenda nazimenya nizo wenda nakeka wasanga atari nazo nkabagiye kubeshyera abantu kuba mutazizi buriya ntibizobagora kumenya n'icyo mukora kugira ngo icyo kibazo gikemuke bo kuba tutazizi mu by'ukuri ni imbogamizi kuko bituma nyine tutamenya n'uburyo dukangurira n'uburyo utitabiriye icyakorwa rero muri icyo gihe ni ukwegera bariya abantu batitabiriye tukababaza ariko ko twacishije itangazo mwebwe ntiryabagezeho usanga abantu benshi bagenda bisigura bavuga bati nari mfite iyi mpamvu ariko ubundi nta mpamvu yakagombye kuruta kuza kwibuka umunsi umwe mu mwaka abacu nabo bari bakunze ubuzima ariko bakabura kubera ko ari nkatwe hari ubutumwa mwaba mufite bwihariye mwagenera abanyamurenge batuyeho mu mpande zitandukanye ku isi cyangwa se kominote y'ikongomani
urusange ya bamufite ubutumwa wenda na habantu nuko nubwo ari byiza kwibuka ariko byarutaho kuba byiza hatagize abapfa ngo tubibuke hatabaye umwicanyi mu yandi magambo nicyo nshatse kuvuga rero ubutumwa naha umunyamurenge cyangwa se undi mukongomani wese ushobora kumva muri uru rurimi mvuga n'urundi nuko twaharanira umuco w'amahoro tukirinda ubwicanyi butugeza kuri iki ariko nanone no muri ubu bwicanyi bwabaye tukabumwe tukegerana.